Mbabarira, mbabarira. Nkubabarire iki? Basi ntwara aka kantu. Nkubabarire iki? Ndavuze ngo zana. Sibyo mama? Zana. Basi ubwo wambaye. Ntabwo wumva? Mpereza amafaranga yanjye wakanura. Mpereza amafaranga. Haguruka vuba, mpereza amafaranga yanjye, ijya vuba, mpereza. Mana, ukuntu baba bangiriye umurima, imyaka yanjye bayikandagiye, ngo baraza guca amapera. Ariko nk'ubu Imana imfashije nkagira ko mfata we, sibye kugakonyora nkakavunagura, n'uyu nta kindi nagakorera. Ntabwo baba bazi ukuntu guhinga birusha. Kazera nigendeye, reka ntahe ko ndabona uyu munsi bagize Imana kayitahire, nta kundi. Aya mapera se, abona nzi ko aya mapera ashaha aryoshye n'ukuntu nari nyakumbuye cyane. Sha nayashakaga, ndaza no guha abana banjye disi, bajyaga bambwira ngo barayakumbuye, none ntubona n'aya mapera aryoshye cyane. Gusa ahubwo yaramaza, ikibazo ni uko kino giti nari kugishyikira rega ku Mana, ntaho ndi kugishyikira nyirayo ntacyo pe. Ese koko ndabigenza ute? Ikibazo ni uko urandorera nk'uru ruzingo rw'umukecuru uri mu murima wanjye runyibira amapera. Oya mama. Ziba! Ntabwo nashakaga utuntu two Ushaka iki? Ushaka iki? Ko kurya. Uko gasa? Mu nda. Two kurya urya iki se? Mu nda. Ko kurya nacagaho gutya. Ntaberwe impamvu ibintu byanjye bitera kumbi nimwe mwirirwa mubikatira, mubitera umwaka. Ntabwo nabishaka. Wikandagira ibishyimbo, gira vuba. Oya, ntabwo. Nta n'isoni. Mbabarira, mbabarira, basi ngusabye imbabazi. Unsaba imbabazi? Ndatwite, ndatwite. Ibyo se birandeba? Naguteye inda? Naguteye inda? Mbabarira. Mubabarira iki? Please, mbabarira. Jya izana hano ayo mapera, gira vuba, shyira hasi, nta n'isoni gafite. Ma, basi kamwe. Ibi biti muzi ko nabiranguje Kamwe. kera. Mbabarira. Kuki nyoko atagutereye ibiti? Ntabyo narinzi. Nabyo wari uzi iki? Nawe ntabwo azi Wari ko uje guca mu ntwite. kwa so? Aha ni mu kwa so. Nawe ntabwo azi ko ntwite, nawe Aha ni kwa mu kwa byakubaho. so. Nawe byakubaho mama. Nimba aho njye Sibyo. nagiye gutera inda, niyo mpamvu do nayiteganyirije. Mbabarira, mbabarira. Nkubabarire iki? Basi ntwara aka kantu. Nkubabarire iki? Ndavuze ngo zana. Sibyo mama? Basi ubwo wambaye. Ntabwo wumva? Mpereza amafaranga yanjye wakanura. Mpereza amafaranga, haguruka vuba, mpereza amafaranga yanjye, ijya vuba, mpereza, reka nze nkwereke. Mbabarira. Mpereza. Basi ubwo wambaye. Hano ndakuvuna, ndakuvuna, nta n'isoni gafite. Basi reka mfata. Kubera iki utumva cyane? Umwana wanjye ndagiye, wambabariye basi, girira impuhwe, girira impuhwe basi.